Nikuwa masha. Isari hehe. Na uhari sinza wewe. Umva mukobwa mbabarira umbwira aho sari wijya kwirwa umwishi. Ntagiye mfite cyo kwirwa mbataho mwese. Ako se ubundi ndamugwisha ngo mbigenze gute. Uragira ngo nyine umwishi atanyikira amafaranga yanjye. Amafaranga yawe aragenda ate ngenda azitwari kumwe. Niba mutari kumwe se so ntagashobora kukubwira ibyo yagiye akora. Kandi ubwo ngo wasanga akubwira akakubwira ngo umuhishe naho kawa wamwumviye ko kukamwisha. Ubwo sumva ibyo niba uri gukora ibiki koko. Umva uretse ko ngiyebye bitanandeba. Yabimbwiraga se ngo mufashe kwishyura tuba twazisangiye. Ngo umufashe kumuhisha. Muhisha ngo bimarire iki? Umva amashareka twumvikane tureke guterana amagambo. Ejo iso na bihwewe. Baje iwanjye bararya bananywera ubuntu batabatanyishyuye. Rero ndagusabye wa mukobwa we. Mbabarira tureke guterana amagambo twumvikane umbwire aho iso ari amereza amafaranga yanjye nigendere nta kindi ndi kukubaza pe. Umva ko ari papa na bihwehwe nyine twari kumwe se twarasangiye ibyo byose. Nyine mbabarira undangira ahari mwaka yanjye. Umva nakubwiye ko ntaza aho ari. Ndabizi uza ahari mbabarira umbwire aho sari mwaka amafaranga yawe. Hanyuma se nimba adahari ndamubyara. Umva umbwire niba utaza ahari nta kibazo pe. Ako niba umuhishe ni kazi kawe. Njyewe nimubona ndamufungisha pe nawe urahita ubimfubye ntacyo bivuze. Umva umufungisha. Ubundi se hari icyara amare se ukwirirwa zerera. Ntabwo aguhahiraga se. Ndihahira. Amatafari ko mbona utayahishije. Amatafari arahiye cyane pe. Ya matafari rwose iki cyondo ntabwo wagihishije iki cyondo cyarapfuye. Na kihasi imikeri myinshi cyondo kirahiye harimo n'ibyatsi. Ntabwo yameneka arahiye nuko tuyakora. Yewe genda bona dahiye. Arabunje kandi ni foro miruzu za arabunje neza. Karaga. Ndashaka amafaranga naguhaye. Amafaranga wampaye. Eh. Ubwo nanjye nanyishyure ntabwo nari bwahembwe. Ariko nguha amafaranga nurangiza ujye kuyakoresha ibikorwa bya ubumba amatafari. Ariko burungurungu wampaye nibwo bwabumba amatafari. Uburungurungu bungana no kubona mpagaze. Nibyo nambaye byonyine wowe byaguhemba urangije ukajya kumbwira no burungurungu. Bwanje ariko. Ukajya urabana nambaye nabi. Bwanje. Yo. Ko wakoresheje ibitari byawe. Bura burungurungu ntago nabubura nzabushaka mbukwishyura. Wibwite burungurungu kuko nabuguhaye bukenewe. Hari icyo bugomba gukora. None wabushyize mu bikorwa bigufitiye inyungu. Mabusha buryo nimo abantu amafaranga angana gutse nanjye uteramemba nanjye mpemba ashaka amafaranga yanjye nanjye mpemba ndayibona kutishyura nanjye yame yampe yame yampe nta amafaranga yanjye yame ntago nakoreye ubusa nanjye yame yame nanjye utazanyambura nkuko wambuye n'uyu amafaranga azaboneka mande uyu nguyu n'ubufaranga ngo ari yampaye ngo njye kugira cyari cyari se ngubu kutahembye uyu nguyu noneho njyewe ni njye uzahemba kandi nawe yise harakazi yari yampaye niyo mutangira no kuvuga ngo ntago bihengo ni itondo ngo nibiki kujya ngo nyambure uyu nta kazi yari yampaye yampe yampe nanjye ndayashaka yantumye kumuteretera ubundi yarumvaga kumuteretera uwo byari byamunaniye nshaka nanamuhe niba waramutereteye ubwo ngubwo ni ibyanyu ariko noneho nanjye yampe nanjye utazameza ngo ntibihiye nk'uko wari ubimbwiye nanjye yampe mpa amafaranga yanjye ndayashaka yashaka yame yame rwose yame azabonera urinda ubwite burungurungu ushingira kuki ubwite burungurungu warabukize mu mushinga yawe bwari kuba ari bukeye ukabushyira mu bikorwa byawe ibikorwa byawe bikorwa n'amafaranga makeya nk'ibyanjye rero ni uburungurungu bukoresha ibikorwa byawe sha amafaranga nakoresheje n'ayanjye ariko amafaranga igihumbi wampaye yabumba amatafari angana gutya wahereye he wishyura umukozi we ko arimo kwishyuza niba hari icyo waheraga cyose narishyu nyishyura nicyo nkeneye bimaze kunkanze ariko wari ufite n'iryoshye uvuga ngo ntituzayinywera tuzayirira ubuntu inzoga ye nayo twayinyweye ubwo se uje gukora iki hano umva mbabwiye mwabagabo mushobora kuba muzi uko ngo mwanyweye mwariye ngo byarangiye ngo ntacyo bizabakora nyine ngo Epimake n'ubundi busanzwe mumwambura ngo ntagire ikintu abatwara ariko reka mbabwire urugamba rurakomeye nimushaka mukenyere mukenyere umva muhangane nanjye nyine nk'uko mwemeje guhangana nanjye umva mbabwire ibintu bigeze aho bikomeye kurenza uko mubitekereza mva rero Epimake henze kuje kuntumira ko waranguye ururyoshye nawe rero umva ibintu bizituzana mutumira se wamutindi ugira aya amafaranga yo kuza kungurira eh mutinde none se sijya mukira wa mbere wahariye umukiriya nyine uzakwirirwa wambura nambura jye urugyunkopa kabiri kangahe se uzukanywera ubuntu buri gihe mbona yakoreye uba wayakoreye se wayakoreye ryari reba nikoreye umuntu sinari nayakoreye se ko wamwikoreye se wamugejeje aho nari nagusabye kumugeza nta nubwo abacitsemo umureba none se waramubonye naramubonye se yirako mutamunzaniye pema mva nkubwize ukuri jyewe ndibuze noneho
Uza gukora iki umva nkubwiye? Ndaza. Witondere ibyo urimo wa mugabo we. Witondere ibyo urimo. Umva pima. Ushaka wagenda gake. Mukanye cyangwa mu ryo utazi wumva nyine ngo ibintu biroroshye ngo byararangiye. Urajya kubona ubone police irashije kugeze irakujyanye. Kangiye ntuzirirwa uvuga ngo pima cyane umugome narabihanganiye ndabahendahenda nako nagize. Birahagije rero ndananiwe rwose nkuye kubatanga. Eh, ugiye kuneza police? Aka nigenderaho nari ngenda komeza warugi. Nuko nari ndi kuruhuka nicari. Ndiye kozimbo. Sita kubona se. Mukungu. Karam. Bimeze bite? Ni sawa njondo. Nari nje kureba igisubizo. Wari wambwiye ngo nararenganye nje kureba karengane kanje niba warakizeho. None sa karengane kawe uje wambaye utwenda watiye agashati agapantaro n'agakweto urangijuza kunyereka urabana nje nakwemera. Kibaza umuntu ntago ari imyambari. Eh. Njaho gutereta ntago nari nakubwiye iby'imyambari n'umutungo. Wabitekerejeho iki mu karengane kanyu? Ubundi se ko uzi kuri imbwera nawe ubwawe uranire tumbaza iki? Ukeneye ko tuganira cyane ntabwo. Nabo gyembe ikeneye narimwe habe na gake. Urashaka iki uzaganira n'ubujuje iki kugira ngo nzagaruke mbyujuje? Nzaganira n'ubujuje iki se ubujuje iki nicyo ngusabye ko gena gukeneye kandi njye nakubwiye. Mbwira ibisabwa. Ibisabwa se nibi ibisabwa nuko nagukeneye. Ukeneye guteretwa se cyangwa warangije gutereta? Nabo nyine guteretwa nawe. Ariko guteretwa uracyari ku isoko. Aha ariko si nkubwa katari wowe. Nyine uri ku isoko. Nasa ndigurisha. Ndibishyimba se. Ntabwo ndimo nkugura. Urukundo ntirugurwa. Ariko urwanje ntago ari urwawe. Ngaho mbwiraho urubitse bari ho njya kugitora. Iyo shatu watiye. Uzabanza ujye ndisubiza nyirayo uzaza mbaze ibindi ariko ubu ntago byahura. Ubone kugaruka. Oya nasa urajya gutira imyenda uzo nyiyereka wazajya wambara utubitwawe dushaje ariko katuzana. Nintatwambara nzaza unyemere. Atose nda wana wamaze kunyereka kuri umutindo tere myanda ntago nsegera nkwemera ugateretsemo yuko ukiri ku isoko ariko nibwa naba ku isoko sindi ibishyimbo sindi n'imyumba ndi ku isoko gute ariko guteretwa urabishoboye oya nago nzateretwa n'abandi ariko batari wowe urabyaka umba wikomeza kundira iminota we buretse mwana tubanze tubirangire mashara umva hagarara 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 papa wari hehe ntago nsahara warugiye se wowe kujya mu mirimo umva ihuti uburire papa wawe ihuti mu burire pimacha meze nabe ako ubundi byana nagikurudumu mama ubinzaramo nkenda bizi ariko se mana umva nawe kandi ihuti uburire papa wawe papa rero nibashake bamujyane hagiye kuza police hagiye kuza police yo ngibyo nago bindeba n'ubundi nakiharamariye twebwe twaragiye tunywa inzoga turya n'inyama mwenye ni senge twari turi kumwe twari n'inyama njya kumuhigara niwe bifitiye inyungu n'ubundi mwaje kwicikira je kwice cyane bazamfunga. Cyangwa ibyo nago bindera ngewe. Ariko wagiye kubura papa wawe. Yandi umubore wowe bifitemo inyungu. Nzahari se nyine ko namubuze. Nange si imazi rero. Najya ngo umubwire nk'umwana wiwe nyine gye simbizi hari. Nawe genda umubwire nk'ishuti. Njye kwirwana hibyanje. Nange ibyo si bindeba. Kandi mashara urananiranye. Ariko se mbukungu nk'ibiri banga uhita umvamo ujye kubivuga. Ese wa mugore nakuvagamo uranye ibiri banga bwoko ki wacuruzaga genda ibishimbo. Kuba nari nkugiriye inama ngo utajya kwirohukira umwana nkakubwira yuko umugabo yabyaye hirya no hino ubwo ngubwo nari nkosheje asibwira inshuti yanjye inshuti ry'amafaranga bakirwa bancuruza kumbi ngenda ndasamye n'imifuka y'ishati uririrwa undi amafaranga umwera hirya no hino njye byo narabigutumye noneho narakosheje warakosheje wambyira gasundira ibiki uwirirwa uncuruza wancuruza gushingiye kuki yarakubeshye nta mafaranga yampaye yarayaguhaye ibaruwa yaguhaye yanditse warayimpaye ako mukungu sinayiguhaye wayimpere zana abantu babonye uyimpa narayiguhaye we ntayo wampaye uhita umbwira ngo umuhungu ngo witwa byondo ngo ntawushaka nase kumva ko ari byondo gere urwo ibyo zina bya byondo niyo byerekana iryo baro wabo aricyo cyatumye mpita nkubwira ko yanabyaye ku gasozi we nana se kubyara ku gasozi ko wabimbwiye nkabyumva ibaruka yimbwira ariko sinyibone ukarangiza ukancuruza wancuruzaga mu biki